be mumu. Think say you dey wise. You are a mumu man. Hey! You are bad guy. Wowe uri kwikorera ngo mu mabandi n'amasari. Ni amabandi. Reka nkubwire, hari amabandi muri uyu mujyi, man. Uzi ko kugira ngo nkunde nyafate, kuko urabizi akazi kanjye ko nkora na uniform nambaye, uzi ko binsaba no kwemera nkanywa ifege, man, kugira ngo mbabone? Unywa n'urumogi mu gice cyabo kugira ngo bamenye ko muri kumwe. Njyewe urabona wowe ukora bitandukanye n'uko njye nkora. Wowe uba wambaye uniform, urumva babimenye, kandi uko dukora urakuzi, sindi kubigusobanura kuko urabizi, ubirimo, bibamo. Ndabizi. Kugira ngo nkunde nshake umuntu ushaka gufata, nimba barimo banywa n'urumogi, Nawe biba ngombwa ko nanjye ndumva. Yego, muhembwa menshi, ariko nanone kunywa ukamurya, ariko ni akazi. Nanjye akabando kibise bakanjyana mu mwanya urimo, nanjye nagakora. Reka nkubwire, aka kazi njye nagakoze nkakunda. Niyo mpamvu rero icyo ushaka kuba cyo uhinduka nkacyo. Nimba ari amabandi, urabibandi. Nimba ari abasambanyi, uraba umusambanyi. Umusambanyi. Nimba ari abasinzi, uraba umusinzi, ariko paka ngeze ku kazi kanjye nshinzwe. Bitoroshye, musaza. Ntaca, biragoye. Tuzahora ryari ngo tunywe n'agacupa k'imyaka ibisi ari myinshi? Shaka akazi. We rero wazambwira, nta kibazo, ni ukwigomwa. Nzakubwira, tuzigomwa ari nka weekend, nta kazi dufite, tubure tunywe akantu. Ese sha, ya gahunda se? Ya gahunda. Ha. Nanjye wenda ngerageza. Kasha. Hano hanze hari utwana turasaba amafaranga, turoroshye kugira ngo udafite inoti gutya ifunze y'icumi nta kintu bivuga. 10. Ariko rero icyo umuntu ashaka, amata aguranwa itabi. Wakwemera ukaritanga, ibyishimo birahenda nubwo ari iby'akanya gato. Ese ahubwo ndaheruka? Akazi karamperanye. Ntabwo uheruka? Sha. Ahubwo reka tujye kwisayida. Kuvuga ngo moto iyo utemeneye amavuta, ngo moteri irafima. Irafima. Niyo iyanjye namenye yaranafima. Ni ukuvuga ngo rero buriya baravuga ngo umuntu wiyimye yapfuye nk'umuntu wiyahuye. Wishe ntaribiri. Cyane rwose. Tujye kugahaha se, tugahahe. Ariko nabonye haba hari agakobwa kamwe se, kariya kantu karaduhaye, mfite ifenga, mfite inyota. Ndakure kubanze. Ndabanza, ariko ujye kure yanjye, kuko ndashaka gukubita uyu munsi nkanyeganyeza. Oya, wowe Ujye kure. unyeganyeze uko Wewe ushaka. we turagenda tugera ahantu uhagarare nko muri metero 30, nyeganyeze, nituza ngo uhamagare nawe unyeganyeze. Njyewe reka nkubwire, ndaguha inda ya bukuru. Niwumva do bigeze aho, mbega ahangaha byakemutse, umpamagare, nanjye ndaza, nta kibazo. Prudence ufite se? Prudence se? Uvongeraho. Se shane, indwara zateye mwana wa mama. Ndakurahiye. Turagashopinga nako nareba. Ntabwo wabona amafaranga yo kugura ibintu ngo ubura kugura Prudence. Ese wayabura ute? Ntabwo wayabura. Nubwo ari kamwe, ariko ushaka kaba ari keza. Ariko gusa ushobora gusanga bakajyanye, kaba ari agashizi keza, gafite amabuno, gafite agasura. Rero mva nkubwire, umukobwa nkunda wa wundi ufite aha, Aho ngaho. ufite ibi, uri kubyumva, aha ngaha ari duto, ari dutoya, dushinze tumeze gutya, noneho ari inzobe, bari igikara, ngenda kureka wenyine. Muri iyo, kuko ibyo bintu ufite utuntu nka gutya, afite ibi, ni ikiyobe cyiza. Niko ameze. Wamuriye. Niko ameze. Warahageze. Oya, nibyo nkunda, nakubwiraga ko aribyo, niko ameze. Wahuye na Aho ndatakarama. Wahuye na Aho ndatakarama. Ntabwo urahagera. Ya. Tugere nabi. Ufite ifemba. Nta kibazo, tugende. Urebe, urebe. Ni ibisanzwe, ngiye uyu ni mugenzi wanjye. Ashaka kuvura inzoka no kuzibura moteri. Moteri yarazimye. Njyewe nari maze igihe ntaheruka, moteri yarazibye. Niba hari icyo mbasha, yakongera kuzibuza moteri. Maze kuhageramo umuntu kuyeho nka gitanu cumise mwana nanjye sinsize nce mu gitanu. Ntabwo dutinya. Ntari ntabwo dutinda ko turihuta. Mushiki wanjye nawe Sisi, urabona afande mwari mumenyeranye, yewe ni ubwa mbere mbabonye. Nanjye siko nifuzaga ko wanyemurira ikibazo nyine nk'iyo farumasi yawe ukampa umuti. Mwese se? Twese nk'uko musanzwe mumenyeranye, arabanza nyuma nanjye turapanga ukwanjye, nuko nagira ngo tuvuganire aho utamenda. Nuramuka umenze, uyu kuko mumenyeranye arabimfashamo umature ntumende. Uyu nguyu ni afande, turakorana n'inshuti yanjye. So ndabapezara. Dupeze se wagira ngo turaba turi uwa babiri? Uyu ni umupolisi ufata ibyihebe n'ibirara arakubita. Wereke uyu mupolisi ko yafata ibyihebe n'ibiki byose, mureke ajyeho nyuma, jyewe Ibyo wihutanye nibyo neza. mwiganira aha nta kibazo. Nta kibazo, sawa, ntari ubwo ngubwo. Noneho afande wowe. Ariko amafaranga nayibagiwe, nayibagiwe ko ndamusigira telefoni, ndaza kuyagaruza. Si ukunda kuburara telefoni 120. Nta kibazo. Nkaza kuyifata nk'ingwate, nkaza kuyigaruza nyuma, aricyo. Urumva iyi ni ingwate uwa babiri twese. Twe dufite uko turi buhure nk'akazi kacu ko tubikora. Nta kibazo, ntimutinda ko muzasanga nta. Oya, nta kibazo, nta kibazo, dukemura ikibazo. Njye ubanza. Wowe genda ubanze, nta kibazo, ubwo ngubwo uri bunsinyare. Ujye kure, ujye kure, ujye kure. Nta kibazo, nta kibazo, nta Iyo kibazo. nagezeho urabizi ndakubita. Ntari bikuraje, ngaho ryoherwa nareba. Sawa. Sawa sawa. I don't want peace. I want problems always. Turashize none cyata. Genze biteze. Bigenze bite? Mwari umupfu. Mupfu maze ahubwo nanjye nari nagerageje ndimo mwokinga mvuga ngo ndagiye nanjye kwataka. Ariko ni mwari muzi no gukocinga. Urakocinga iki? None se ya sijye wari ugezweho, ntibambwiye ngo nuva nanjye ndahita njyayo njye kwataka. Ye, none se ushyira umutima hamwe se ko ndeba Ndakugendeye. ko ndeba uca ibiti n'amabuye wabaye iki? Nkuramo ingofero, nditunganya, rinete nshyira hasi, ngiye gufungura lisani. Uzi ibibaye? Umukobwa abaye inzoka. Ngo abaye? Abaye inzoka. Rakarakarakara. Jya, ngo abaye iki? Wambabariye, wambabariye. Oya, ngo abaye inzoka. Wambabariye. Abaye inzoka igiye Bya kubona. nyabyo. Ahubwo Jye? ashobora kuba adukuriye. Humura, shyira umutima hamwe, tuza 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 tuza. Abaye inzoka? Uriya mukobwa ko yari muzima yabaye ati? Yahise Abaye aba inzoka. inzoka ya kopra irazamutse imanuka n'ubumara igiye kuncuna, mba ndakwebye, mba ndimye. Guhera ubu njyewe umwanzuro mfashe ntawe nzongera kubikora. Reka tureke kuranga. Nimba abaye inzoka bya Telefone nyabyo. yanjye arayijyanye akazi. Ubwo na phone wayisuye turayireka. Ehe, si yarayifite si kwa Sha, mihanda. reka nkubwire, reka twisubireho hehe no kugura indaya. Reka tubivemo biriya bintu. Tubivamo twigendere. N'ubundi nta migisha y'ukuntu Nta mugisha nayo twakwishakira, twishakira y'ukuntu twashaka ahantu abagore. twakura amafaranga dushaka n'abagore bacu, ibyo bintu reka.